bijurune bakinaga umukino urenze umwe. Ikindi cya gatatu twajyanye handball ahantu hatandukanye henshi, kubera ko twari dufite amakipe tujyana, bakabona atari ikipe yabo gusa niyayisuye, ahubwo bakabona n'uko andi makipe akina. Byafashije n'abatoza ndetse n'abantu bashinzwe tekinike muri federasiyo kureba urwego no kureba abana bafite impano. Umwaka wa mbere w'ingoma ya twahirwa wasimbuye Theo utabarutse, avuga ati natwe rwose byagenze neza, reka twizere ko n'imyaka iri imbere bizamugendekera neza. Hari igihe buryo nk'uko nguko umuntu atangira ku ngoma agatangira neza rwose, abantu babiyoboka neza, ariko akagenda amanuka imyaka yanyuma ibintu bigapfapfana cyane, akajya uko agenda amenya inzira, agenda amenya imigomororo, inzira za ahoze igenda ituruka kandi inzira za credit. Ndaza kukubwira iby'imigomororo yo muri federasiyo imwe umuntu aya ni umwaka mwiza bagenda guhita bakirana under 20 na under 18 kandi Kigali muri BK Arena muri uko kwezi kugiye kuza. Okay. Reka rero twakira umushyitsi wacu nkuko twabibabwiye, twabwiye ko dufite umushyitsi Mugira neza Jean Baptiste, akaba ari umukinnyi w'umunyarwanda ukina muri Tanzania, mukaba munamuzi. Hari byinshi rero tugiye kuganira nkuko bisanzwe iteka akunda kutugenderera niyo sezo irangiye. Mugira neza Jean Baptiste, waramutse neza. Waramutse neza Leonidas. Turakwakiriye muri studio za Flash. Urakoze cyane. Harya bwo ntihari hashize nk'umwaka n'amezi ra. Nyuma yuko avuye hano ni muri COVID ya ikaze n'ibyari, ahubwo ni imbere yayo, imbere ya COVID imyaka hafi itatu, imbere ya COVID nibwo duherukana nsezera mu ikipe y'igihugu. Yego, numva hari muri COVID ra. Aya nonese muri COVID Mavubi yakinaga, ariko yariteguraga kujya gukina. Oya, nasezera ni imbere ya COVID. Okay, ni amahoro, ariko ni amahoro cyane. Mushiki wacu araho arawameze, ariko uzari kagaruke no mu mwuga. Ibintu nabyo ntabyo ni nk'ibyo byose. Oya, ahubwo umwuga yavuyemo ubu ngubu yayobotse iby'ubuvuzi, harimo no gukora muri CHK. Ndibwira yuko ari byo yahisemo byiza, kandi nanjye mbona ntacyo bimutwaye. Ubu wagira gutya akamubwira ati ngwino mu dusesengure, umbere umusesenguzi, ntabwo yazabyibuka atarakaza. Yaza nk'umutumirwa nk'uko naje aha ngaha, ariko uba wumva kibyibuka se nibuze? Arabyibuka bimurimo. Abifatanya ate akazi gashya yagiyemo k'ubuvuzi no kuba manager wawe? Byose arabifatanya, ni umuntu usobanutse kandi ufite mu mutwe buri kintu agiha umwanya wacyo, kandi mbona bigenda neza. Ubu twavugana n'Igisa Fausta, umudamu we murabizi ko yabaye n'umunyamakuru mugenzi wacu, hanyuma subora kwerekeza he, kuko ndumva ubushize baratubwiraga ko amasezerano avuguruwe na KMC, ariko umwaka urangiye niba ntibeshye uri free. Nibyo koko, duherukana nongera amasezerano mu ikipe ya KMC. N'ubu ngubu amasezerano narayasoje, kuko ngenge nasinye umwaka umwe, ikipe mba ntizeye neza, ntabwo njya ndenze umwaka umwe. Umwaka urarangiye, amasezerano ndayashoje, twagiranye ibiganiro, ariko mbere y'uko tugirana ibiganiro hari ibyo nabasabaga, nk'uko ubushize duhurira hano nanone nababwiraga yuko hari ibyo bangomba, nibabikemura nzongera amasezerano. Twarumvikanye, bampa igihe, bampa itariki ntarengwa, noneho nongera amasezerano, ariko kugeza na n'ubu ntabwo babishyize mu bikorwa. Mu bakinnyi rero, umutoza Hitimana Thierry yari yatanze bagomba kwihutishwa kongerwa amasezerano, nanjye nari ku rutonde, ariko kugeza aka kanya koca njyewe namaze kumubwira yuko igihe batanye muri ikibazo dufitanye ntazasubira mu gihugu cya Tanzania cyangwa se mu ikipe ya KMC. Ni ukuvuga ko amatariki bampaye yo kunyemurira ikibazo mbere y'uko nza mu biruhuko, bari bampaye umunsi wa nyuma ku itariki 17 ngira ngo n'ejo hashize, ndacyakomeza kuvugana nabo, numva ariko igihe baba batakemuye ibyo twumvikanye nta gahunda afite yo kuba nasubira muri KMC. Icyo kibazo ni ikihe, migi niba atari ibanga? KMC kuva nayijyamo nagiye nsinya amasezerano, bakambwira yuko amafaranga atarasohoka, bajeti y'akarere n'ikipe y'akarere
niko twavuga bakama igice bakansigara mikindi ariko mpakana n'ubu ngubu amafaranga nago barayandangiriza ubwo n'ukuvuga ko imyaka 3 narimazemo mu myaka 2 yashize bagendaga bami igice keretse umwaka wa gatatu niwo bari bambaye amafaranga yose yuzuye ariko iyo myaka 2 ya mbere hari ayo bagiye bansigaramo numva ntakomeza kongera ideni kuri nda kuwundi ariko tubanze tunasesengure wenda byo mwenda nabyo turaza kugera kubigaruka udusesengure none iyi sezo yanyu muri KMC muri rusange KMC ariko mbere yuko tujya kuri sezo yabanje akatubwira none uko amahirwe uraguma Tanzania mu gihe mwaba mutandukanye wagaruka mu Rwanda tubwire mbere yuko dusubira inyuma wende tubwire sezo yawe uko yagenze muri Tanzania eh murakoze cyane frame navuga yuko sezo yange yagenze neza muri Tanzania nkuko bisanzwe KMC navuga ko ntago twarangije ku mwanya mwiza nkuko twifuzaga kuko igihe cyose tuba twifuza kuza byibuze mu makipe ne ya mbere ariko ntago sezo yatugendekeye neza kuko twarangije nka fazare turi mu makipe agomba kumanuka mu kiciro cya kabiri kuko twari ku mwanya wa 15 niba nibeshye ari nabwo bahise bafata icyemezo cyo kwirukana wadutozaga umutoza w'umutanzania wadutozaga no kuzana Hitimana Thierry yaraje arakora cyane agira ibyo ahindura noneho tubasha kurangiza sezo ku mwanya wa 10 urumva yuko ntagari sezo yagenze neza ariko ku ruhande rwanjye navuga ko yagenze neza nari umukinnyi ubona umwanya munini cyane wo gukina navuga yuko byagenze neza kuvuga ko nakomeza muri Tanzania nta kipe nimwe ndavugana nayo kugeza kakanyo muri Tanzania uretse KMC yange nyine twari tukiri mu biganiro bitewe nuko umutoza yababwiye yuko yifuza yuko nahaguma ariko ku giti cyanjye nkuko natangiye mbibabwira nkaba numva ntafata decision yo kongera ideni cyangwa se umwenda ku wundi bibaye batanye muri icyo kibazo kandi nta yindi kipe yo muri Tanzania twari twavugana numva nagaruka mu Rwanda kuko ni mu rugo nta kibazo naho nahishimira bivuze ngo KMC ramusike mu kibazo mufitanye wakwemera ko muganira ukabana kongera kwikinira cyane rwose kuko nakazi kandi kiduza nuko nkora akazi nabo bagakemura ibibazo mbamfite twakoranaga neza ni nka famiye imyaka 3 mpamaze nta kibazo na kimwe n'abantu bankunda turumvikana uretse icyo kibazo nange mbafite famiye ibikeneye ibintu byinshi mfite abana bakeneye Minerval mfite urugomba ngomba kumenya urumva yuko amafaranga bamaze imyaka 3 na amafaranga menshi kandi koko ugiye no mu mibare ni menshi na amafaranga ushobora gufata akaba yagukorera igikorwa se cyangwa umushinga ese uretse iryo deni uvuga ry'ibice bya rokrita mu bagenda bagusigaramo agashahura ko nibuze buri kwezi kinagaho nta gutindatinda nk'ibi byo mu Rwanda dukunda kumva abakinnyi biramanta bavuga batabi abirarirenza tatarine arinaze agashahara ka KMC ko kinagaho ku buryo burirengiriye niba ariko nabyita navuga yuko ikibazo cy'imishahara muri shampiyona ya Tanzania ni ikibazo cyakemutse cyane nka sezo ishize KMC araho twageze tumara amezi 4 tudahembwa ama bonus ageze nko kuri 5 ariko aho Azamu isinya amasezerano yo gutera inkunga shampiyona ya Tanzania Azamu ihaburi kipe yose ikina shampiyona y'ikiciro cya mbere muri Tanzania buri kwezi bagenera miliyoni 50 z'amashiringi kandi ugasanga amakipe ahemba amafaranga arenze miliyoni 50 buri kipe miliyoni 50 buri kipe ifata miliyoni 50 buri kwezi ariko kondisiyo ko ari umushahara w'abakinnyi no kuvuga ngo iyo kwezi gushize Azamu yinjiza ayo mafaranga kuri konti ya ekipe kugira ngo baguhe ayo kwezi gukurikira no kuzazana ikemeza yuko wahembye abakinnyi kondisiyo ya mbere no guhemba abakinnyi urumva nta kipe nimwe ifite ikibazo cy'imishahara mu gihugu cya Tanzania ariko nkunda kuvunja ubwo miliyoni 50 si nka 20 z'amanyarwanda miliyoni 50 ni nka 20 na 2 z'amanyarwanda urumva bavunjira iki amakipe rero ahemba amafaranga arenza yo ngayo muri Tanzania buri kwezi ni Azamu Yanga na Simba nizo zikoresha budget nini ariko izi kipe zacu nka za KMC usanga ayo ngayo ari umushahara w'umukinnyi cyangwa se ari umushahara w'ikipe yose twebwe twarayirukanye hanyuma ibivugwa ko uri kapiteni mushya wa Kiyovu
kuko ugakomoje uravuga uti ngewe nagaruka no mu rugo nta kibazo hari ibiganiro waba waragiranye nayo mbihuza nuko nubushize tukwakira waravuze ngo nshobora kuzasoza umupira njya mu ikipe yanjye ikipe wa wakuzwe ufana nubundi no muri sezo twabibonaga uko yatsindaga wayihaga felicitation y'umuryango ikipe y'umuryango nibi ayo makuru nibyo havugwa byinshi iyo umuntu yarangije amasezerano cyangwa se uri free agent yavuga ibintu byinshi mu byukuri nkuko atangiye ubivuga Kiyovu ni navuga ko ari nk'ikipe yandeze cyangwa se nakuriyemo navuga ko ni nk'umuryango nkuko atangiye ubivuga Kiyovu na APR nzifata nka famiye ni ukuvuga ngo ubushize ndi hano naravuze ngo igihe ndumva imbaraga zishize cyangwa se ngiye gusoza kariyeri yo gukina umupira nzaza mu ikipe ya Kiyovu ariko aka kanya ntago ndahasoza ndacyafite imbaraga zo gukina abakurikiranye shampiyona ya Tanzania sezishize barabibonye ni ukuvuga ngo Kiyovu abayobozi bayo tuvugana umunsi kuwundi Juvenal n'umupapa tuganira cyane n'umupapa tuvugana umunsi kuwundi ariko mu byukuri ntago twari twaganira ibyo kwerekeza mu ikipe ya Kiyovu oya nta biganiro byigeze biba bitewe nuko numvaga nasubira mu gihugu cya Tanzania mu ikipe ya KMC bitewe nuko ibiganiro nagiranye na president wabo wa KMC yari yanyijeje yuko kugera ku matariki ya 17 z'uko kwezi ejo hashize amafaranga yari kuba yageze kuri konti yanjye ariko ntago arageraho ubwo nkanyuma wenda y'iminsi nk'itatu nibwo natangira gufata icyemezo cyo kuganira n'andi makipe ariko sinakiyovu gusa ikipe yose yumva yuko nayifasha yanyegera tukavugana igihe ibyo muri KMC byaba bitagenze neza nkaba nayisinyira ese nge ndashaka gusesekama kandi kantu izo kipe uvuze APR na Kiyovu zakubonaga ku gikombe cya shampiyona umwaka ushize swat imwe yatsinze indi iratsindwa ziratsinda zose mu gutanga felicitation nkuko Ephraim yabivugaga yazipostingaga zose ku giti cyawe iyo wumvaga wumva rwose ku mutima ukavuga uti ndifuza kwikijyana wabi balancinga kubijyana hehe mu byukuri biba bigoye ikipe zawe zose iyo zakinnye ariko nkanje ndetse iby'amaranga mutima cyangwa se urukundo runaka na APR ni ikipe yangejeje ku bintu byinshi cyane ku nzozi zanjye niko navuga naciye mu makipe Kiyovu ni ikipe yandeze nkuko nababwiye ariko ikipe yangejeje ku nzozi narotaga cyangwa natekerezaga ndi umwana ni ikipe ya APR FC ubwo rero numvaga iyo ari yo yose yatwara igikombe hagati ya APR na Kiyovu Sport byanshimisha kuba APR yaragitwaye ni byiza cyane ariko na Kiyovu iza kugitwara nabyo ntago nari kubyinubira ariko nishimira yuko byibuze amakipe yanjye uyu mwaka yitwaye neza imwe kabi ya mbere indi kabi ya kabiri mege waruvuze ngo amakipe yose akwifuje mu Rwanda wayakinira ariko ufana uri mu muryango wa Kiyovu ndetse n'uwa APR hari n'amakipe yomba horahanganye na Rayon Sport nayo mwakumvikana wayijyamo mu byukuri nkuko natangiye mbivuga kuva kera cyangwa se mu bihe bishize na n'ubu ngubu ndongera kubisubiramo ikipe ya Rayon Sport ni ikipe nziza ni ikipe buri mukinnyi wese yakwifuza kuba yajyamo cyangwa se yakinira ni ikipe ifite abakunzi benshi ni ikipe ifite ibigwi ariko nkanje muri plan yanjye cyangwa se mu bitekerezo byanjye nkamigi numva nta gahunda namba mfite yo kuba nakinira Rayon Sport nakomeje kubivuga ndavuga nti ikipe ntakiniye nkiri mutoya cyangwa se ikipe ntigeze njyamo cyangwa nifuza kujyamo ni ikipe ya Rayon Sport suko ari ikipe mbi suko ari ikipe idakomeye ni ikipe nziza y'ibigwi buri wese yakwifuza gukinira ariko bitewe naho twagiye tugonganira cyane cyane nkiri mu ikipe ya Kiyovu Sport nkiri mu ikipe ya APR FC numva no muri famiye ariko se na famiye y'inyovu udusubije inyuma utaraza muri Kiyovu nk'umukinnyi ukiri umwana nta bandi bana wenda bagenzi bawe cyangwa se babariyo niki ntago wigeze utekereza ko wanayifatira idarapo ngo ujyemo uyifane unayikinemo ukiri umwana tutagiye muri ibi ngibi bya yo kwari ukuze na arya Fausta wese sumureyo oya enumape umudamu wanjye afana APR FC ariko kubera ko nkunda Kiyovu kandi twanamenyanye nkiri muri Kiyovu
nawe afite hako kantu ko gukunda Kiyovu ariko cyane cyane ni umufana wa pe nsangiza ko kantu rero yacyari muto yara jenese niyo wabyirukiyemo ndumva wenda na academy yo kwa debu sinzi uko byahise bigenda ariko kwakunda abantu bajyana amadrapo kuri stade niki bahatanye nabandi bana iyo reyo ntago wigeze uyitekereza mu byukuri Leonidas nakubwiye ko navukiye kumumena munsi y'ikibuga ikipe nakuze ndeba ni Kiyovu Sport kuko nabaye muri amaseri ku kibuga igihe banshima Imana Eric bakinaga muri Kiyovu ke naramasaga imipira kuri stade ndi muri academy ya Kiyovu niyo kipe nakuze ndeba noneho nyuma yaho haza kujyamo APRFC kubera kocha Ntagwabira Jean Marie yajyagaza kudufasha muri la jeunesse akaduhaye imyenda ya APRFC noneho nkura mbona Kiyovu nk'ikipe nakuriyemo noneho nisanga nanagiye mu gukunda APRFC kubera Ntagwabira Jean Marie ndetse n'umuntu umwe mu bakinnyi bayikinagamo icyo gihe wamfashije cyane wari top scorer ari nawe wanguriye Godio bwa mbere mu mateka yanjye usiko nakuze nyinisha ibirenge abantu benshi bambonaga kumumena icyo gihe nambaraga ibirenge ariko umukinnyi wa APRFC aza gufata decision abonye ko mfite impano aranyegera angurira Godio anyereka uburyo bwo kuzikinisha urumva ayo makipe abiri ya APRFC na Kiyovu Sport na makipe mfiteho amateka meye muri national warasezeye ese nyuma yaho haba amashami cyangwa se ubuyobozi hari uwaba yarakwegereye ati migi ko twumvise usezera kandi tukikwifuza hanyuma utubwire no ku rwego rwa club wumva ufite imyaka ingahe mu kibuga usigaje ingahe iki ni ikibazo duhora tubaza generation zawe na ba Haruna bose duhora tukibabaza wowe wumva usigaje nk'imyaka ingahe mu kibuga utubwire na nyuma yo gusezera mu Mavubi niba hari umuntu wigeze akwegera haba nk'umutoza cyangwa se umuyobozi nibyo koko nyuma yaho nsezereye mu Mavubi ndibuka nabitangarije hano ariko mbitangaza mu buryo butari bwaba official neza nyuma yaho naganiye na manager wanje ari we mudamu wanje mubwira yuko yakwandika noneho iretre tukabikora mu buryo biri buri official twarabikoze twandikira Ferwafa ngira ngo na copy niba ntibeshya yayijyanye muri ministere nta muntu twigeze tugirana ibiganiro haba mu batoza cyangwa se abayobozi gusa amashami ni umuntu tuvugana igihe cyose ni umuvandimwe ni umuntu twakoranye twagiranye ibihe byiza muri APR kuko duhora tuganira umunsi kuwundi ariko nta muyobozi cyangwa se undi muntu wo muri federation wigeze anganiriza cyangwa se yanshaka ngo tuvugane ariko ubwo wenda bari bahuze kubera akazi kenshi niki nizera ko batuzirikana kandi babiteganya ikindi warumbajije niba nkibuka neza niki imyaka umva usigaje okay. Mu Mavubi nkuko nafashe ndese mu mupira w'amaguru muri Crebe hari ikintu abantu bibeshye hari ikintu abantu bibeshye ariko nasanze cyane cyane biba hano mu Rwanda muri championat yo mu Rwanda kumva ngo niba umukinnyi akinnye imyaka myinshi uwo mukinnyi arashaje oya ntago ariko bigenda reba ibikorwa akora mu kibuga ureke gutekereza imyaka kinnye urugero naguha ni nka Kagere urebye imyaka Kagere kinnye Kagere twe twamwumvaga tukira abana ariko Kagere na nubu aracyari umukinnyi ngenderwaho muri Simba ugiye mu byo kubara imyaka ushobora kusanga Kagere aturusha imyaka myinshi mfasho nanyibutse yigeze kubarindira mu minsi yashize witwa Juma Kasege aracyarinda Juma Kasege aracyarinda ni nawe kapiteni wacu niwe kapiteni mikino yose arayifata kugira ngo nabyemere neza Juma Kasege bavuga ko ari mu myaka 50 niko abamuzi kuko abo bakinanye bose n'abatoza bo bita ba make Maxime n'abatoza bose ariko aracyari umuzamu kandi ukomeye numva yuko twakwikuramo icyo kintu tukumva yuko umukinnyi niba akinnye imyaka myinshi ntagashaje wowe uzamwita ubusaza kuko ubona kakaza atakigashoboye niba umushyize mu kibuga ukabona atabishoboye abari bwo uzamubwira ngo asaze niyo mpamvu nanjye nafashe decision nkavuga ngo mu gihe cyose maze nkinira ikipe y'igihugu birahagije enough is enough reka mfate decision imbaraga zisigaye nzihari le club noneho ekipe nationale niba narayihaga imbaraga ijana ku ijana nkaba ngeze ku mbaraga 80 cyangwa 70 ku ijana naba ndeke abandi bana kuko twese tuba twifuza ko igihugu cyacu cyatera imbere ariko muri club umupira wo muri club
nkuko natangiye mbibabwira abantu bareba imikino yanjye muri shampiyona ya Tanzania tutanabeshyanyije Tanzania ni shampiyona ya Tanzania iri hejuru cyane ya shampiyona yo mu Rwanda urebye karite y'umupira ukareba ubushobozi ukareba buri kimwe cyose shampiyona ya Tanzania ndetse sino mu Rwanda gusa shampiyona ya Tanzania iri hejuru y'amashampiyona yo muri aka karere muzabikurikirane murebe ubugitegurwa murebe ayo bune nayo iri gusohora amakipe ane murebe abatera nkunga barimo ni champion ifite amafaranga buri mukinyi umuntu asigava mu Barabu akava muri za Kaiza Chiefs zo muri South Africa akayaza gukina muri Tanzania bakamu ibihumbi 300 by'amadolari mu Rwanda nago twari twabigeraho nibwira ko rero ndacyafite igihe cyo gukina nkuko nafashe decision nka demissiona mu ikipe y'igihugu igenza aba numva nanone muri club n'imbaraga zishize nzongera nze mbabwire hari bagenzi bawe rero batangiye no gukorera licence zo gutoza tubigarukeho nimugira neza Jean Baptiste Migi n'ubutumwa bwanyu namwe mu bwohereze turaza no kubaha n'umwanya namwe abifuza kugira icyo mumubaza tugaruke mu kanya gatoya ariko harya hano ntimukene n'amadovize ra mpamvunje $2 nkishyura umuntu itegeko ntiri twemerera kuvunja amadovize muvandi eh simbukira ho hirya mu metro nke cyane rwose hari forex biro okay kino y'amahirwe mu Rwanda yarwaro nibihe bidasanzwe by'imikino igice cyo cyose ndetse naho uri hose kuri telefone yawe cyangwa kuri mudasobwa ushobora kandi kubitsa ndetse ukanabikuza ayo watsindiye wifashishije konti yawe ya Mobile Money cyangwa ya Airtel Money ako kanya bitagusabye kuva huri hamwe na Gorilla Games ushobora gukinira kuri internet imikino myinshi ikunzwe ya sport na casino nawe rero udafite internet kana kanyeri 8-7 ukine surubuga playgoragames.com akakanya uyandikishije utangire gukina imikino kunda niba utariyandikisha kana kanyeri 8-7 urwego nonaho uyandikishe uraza gukoresha promo code flash rimwe mu ijambo rifatanye urabona bonus y'amafaranga 500 nyuma yo kubitsa bwa mbere basure ku mbuga nkoranyambaga zaba arizo Facebook YouTube na Twitter hanyuma wandikemo Gorilla Games Africa cyangwa se kuri Instagram wandikemo @Gorilla Games Rwanda magara kandi kuri 0788033993 niba wifuza ibindi bisobanuro kubijyanye na gahunda za Gorilla Games. Fanta colors every moment, it also fuels the colorful people to spread playfulness in the world.
whatever your mood, whatever your snack, there is no better way to bring fun and pump in your snacking experience than with a Fanta. While stuck in traffic or you are at home, which is that jam that brings color to your moment while with friends in the digs or in a traffic. Grab your Fanta, open Fanta and jump to the beat. Fanta spread the playfulness and brighten your dull moments. Fanta carols your every move. Hanyuma turi kumwe n'uruganda rwa Gradi. Gradi ni uruganda rwa mamaye ku isi hose rukora ibikoresho bya electronic. Gradi rero yatwegereye hano mu mugi hateganye na parking ya Simba aho usanga za flash screen nziza cyane za Gradi ku mashusho ziriranga. Ari ya condition nazo mu nzu ndetse na hotel bagufitiye kandi washing machine igufasha kumesa imyenda ikakorohereza akazi wawe muri Grad niho honyine wasanga frigo zigezweho zikoranye ubuhanga zikoranye ikoranabuhanga rigezweho bagufitiye kandi na water tank zigezweho zaba izigufasha kubika amazi iyo gukoresha ndetse n'izijyama amazi yo kunywa nibindi bikoresho ro byiza cyane utasanga handi bigurire muri Grad ushaka kandi kurangura cyangwa guhagarara gradi mu ntara werereyemo magara 0788 0481 ibuka kandi gukoresha isabune ya Detrex muri iki gihe cyo gukomeza ingamba zo kwirinda icyorezo cya covid ibuka ku isabune yagufasha mu gihe ukaraba kenshi n'amazi meza ariko isabune ikaba Detrex ni isabune nziza cyane rero yica virus na bakteri kandi mu buryo bwihuse cyane usanga mu maduka amabotike na maspen marusha atandukanye isabune ya Detrex rero ni isabune yonyine tukurangiye meje twagiye mu karuhuko tutumikira badutumye nkubwira ko hari bagenzi bawe muri generation yawe bakoreye licence se bivuga ko igihe runaka bazaba bamaze gukina umupira bazahita bigaba mu byo gutoza hatagize ikibakoma imbere wowe igihe cyose uzaba ushoreje wumva ibi bintu by'ubutozo uzabijyamo cyangwa we uravuze uti yewe nzarangiza nigira mu bindi buriya nta ubuzi ukeje buzira bimeze gusa muri kariyeri yanjye cyangwa se mu byo nateganyaga numvaga ibintu byo kuba umutoza ntabishyira imbere cyane numvaga nisoza kariyeri nzagira ibi bindi njyamo ariko ibintu by'ubutoza ntago nabihaga agaciro cyane ariko nkurikije abantu benshi barimo abatoza barimo abakinnyi barimo abayobozi b'ama club benshi bagiye banyandikira bambwira bati migi byaba byiza kuri experience wagize mu mpira w'amaguru ugiye uyisangiza barumuna bawe nabo bakazagira byinshi bageraho biturutse kuri wowe wakwiga ibijyanye n'ubutoza ubwo rero nkuko nta cyemezo njya mfata ngenyine ndi kubivuganaho n'umu manager wanje ariwe mudamu wanje birashoboka yuko mu minsi iri imbere naramuka nkundiye nshobora gufata nanjye decision ngaba najya kwiga iby'ubutoza noneho nkaba nazagira byinshi nsangiza barumuna banjye bari inyuma igihe nzaba nsoje ibyo gukina umupira ako ako kantu ari kugenda ugobekamo naramuka nkundiye utuntu twose ariko kuvuga ngo iyo wamaze kuba marie cyangwa se ufite na experience iyo wamaze kuba marie ntago ufata decision wenyine mu rugo uyiganiraho n'umudamu ikindi ni na manage noneho mu kazi ntago njya mfata icyemezo na kimwe ni umfatira icyemezo akambwira ati bimeze gutya na gutya nange nkareba nasanga ari sawa nkaba nabyemeza ariko ni manager ari kubishyira ku mugabo n'umugore abantu umugore se musaba uruhushya uyu ni manager ari kumuvuga nka manager ndamuvuga nka manager Shimye Joseph ati nsuhuriza migi ati courage urashoboye ngiye kuzamubwira muri imwe na rimwe ajya ashyiramo imiyaga ndamwibuka cyane kumumena ku kabuga ko ku ruhanda kina yambaye ibirenge yambaye kambambiri mu maboko nibyo kabisa niko ngiye ikibazo mfite wasanga ari giye tuzaturi nko gutarama twagira sambiri manager akabara kwakuye ni mu nshingano zari ukagenda igitaraganya nabyo birabarwa ibyo muri kontra ntago birimo ibyo wenda byaba ari iby'umugore ahubwo umugore niwe ushobora kukwakura ateze ko n'umunsi natetse ubugari kwa kundi babigenza ariko muri kontra y'akazi rwose ntago ibyo twabishyize natetse ubugari ziko natetse ubugari amazi akaba yashyushye impeza dynamic ati mwaramutse flash mwakoze cyane kutuzanira umwe mu bagabo batanze imbaraga zabo hano mu gihugu muri abambere mutubarize migi uti hari fan club abamo hano mu Rwanda murakoze ati migi turagukunda cyane ashyira wanyishi ati kandi twifuza kuzamubona yambaye bwa nyuma jezi ya national asezera kinyamwuga pana
kwandika ntabwo bigezweho n'ukuri Ferwafa igiha agaciro aba agent. Aka cyo kintu kirakomeye sinzi cyo wenda mu gihe kivugaho kuko na haruna yigeze kukidubwira ati ngewe ninjya gusezera nzakora ikintu cyerekana koko ngiye gusezera aha hantu urabivugaho iki Leonidas wenda navuga yuko nta experience nyinshi cyane tubifitemo ariko mfata decision yo gusezera nabitekerejeho kandi mbiganiriza abantu benshi ntago ari ibintu nahubukiye niyo mpamvu rero nafashe decision ndasezera mbishyira ku mugaragaro none nyuma nandikira Ferwafa ndetse na ministeri ndumva niba ntibeshye manager wanjye yarajyanye yo copy ubwo igisigaye rero ntago numva atari akazi kanjye ariko numva aribo bakagombye wenda kubwira abatimigi dukurikije wenda uburyo witanze mu ikipe y'igihugu n'ikireka dutegure match iyi n'iyi niyo yabo match ya gishuti nkajyaho nkajyamo nkakina nkasezera ku mugaragaro byaba byiza kurushaho ntanu utabyishimira ariko ngiyewe ku giti cyanjye ndumva ibyo byaba birenze ubushobozi bwanjye kuko ibyo nagombaga numva narabikoze kandi uko bigomba hanyuma ngiyewe ikindi kintu kibazo nshaka kukubaza gitoya muri iki gihe ikipe zirajya kugura abakinnyi pe zikikoza ku isoko zikakubita hirya zigakubita hino rimwe na rimwe zikakubwira bizita abakinnyi twababuze wowe nubwo nta wivuga ariko urareba ugasanga hari umuntu hari koko wo gusimbura mu gihe hagati mu kibuga hariya uvuga uti ngiye nagiye kumumena hari aya marushanwa twavugaga maze igihe aba ugenda witegereza haba mu bana haba no muba kuze iyi crise wowe ntuyibona ko y'abakinnyi hano mu Rwanda hari ikiganiro ugeze kutubwira uravuga uti ngiyewe nubwo nkina kuri gatandatu ariko buriya mwana ndimo mbona muri Rayon Sports wambaye 21 ashobora kuzansimbura icyo gihe wavugaga safe yego ubu nawe ni umukinnyi mukuru nyuma ye cyangwa se nawe iyo crise koko rero ndasera kubajije nta urayibona yewe uburyo mbibona wana mugani ngira amahirwe yo gukurikirana championa yo mu Rwanda rimwe na rimwe matches zimwe na zimwe ziba zanyuze kuri RBA ndazikurikirana iyo ntari mu kibuga nejo bundi nagize amahirwe yo kubona aya ma match yaberaga kumumena abakinnyi barahari mu Rwanda abakinnyi turabafite ubona hari abana beza bari kuzamuka ahubwo ikibazo nibo ubwabo no kuvuga ngo niba umwana aje umwana araje akoze neza abonye ayo mahirwe yo kujya muri APR ni urugero kuko abana benshi ndakeka bari kubyiruka ubu ngubu buri wese abatekereza kujya muri APR Rayon Sports AS Kigali Kiyovu izi kipe nkuru rero usanga ariyo ntumbero ye atanatekereza yuko yanarenga akaba yajya kure harenza ayo makipe usanga umwana wese azamutse neza ariko nyuma y'umwaka umwe akina neza wa kabiri ukamubura swati se yahuye mu bintu by'ibiyobyabwenge yagiye mu matabi yagiye mu nzoga agiye mu bagore ibintu byose byica kariyeri y'umukinnyi niyo mpamvu mbona yuko bizagorana cyane kugira ngo tuzagira abakinnyi beza bazasimbura abo ngabo ba sefu nko aruri kubivuga nubwo sefu akiri umukinnyi mwiza kuri jyewe ariko birasaba ababana nabo kwitekerezaho APR yabahaye amahirwe nta munyamahanga ukijyamo ikinisha abana b'abanyarwanda na amahirwe atagirwa na buri umwe wese mu gihe cyacu twe tujya muri APR nagiye muri APR nsanga ku mwanya wanjye mfiteho abakinnyi bageze muri batatu b'abanyamahanga hariho Mafisango hariho uwo bita Papi Fati hariho Kizito Manfred abo bose ni abakinnyi beza kandi watoboreragamo bahamagarwa mu ikipe y'igihugu ariko nanjye byampaga imbaraga zo gukora kuko nyuma yo gukora imyitozo y'umutoza ntago najyaga mu rugo ngo ndyame najyaga mu rugo nkakaraba nkaruhuka nimugoroba nkajya gukora imyitozo yanjye ku giti cyanjye ariko abantu bibuka APR yo kuva muri 2007 nta na rimwe nta n'umukino n'umwe nigeze nicara hanze ahubwo babahinduriraga imyanya Mafisango yagezeho bamujyana kuri gatatu bigezeho bamujyana muri axe Papi Fati bamwegeza umunani kuri nimero 8 Manfred aricara nta mukino n'umwe nigeze nicara hanze ariko biragoye muri aka kanya imyumvire y'abakinnyi bacu yumva ko iyo yageze muri APR byarangiye mujya mubaganiriza se mukabibabwira nkamwe nyine baba cadre navuga wenda mumenyere iby'ishampiyona mukumva wenda ntibabumva umwanya ndawufata cyane nyiri no muri APR buriya abakinnyi nka ba lag
Lage yari umukinnyi nakundaga cyane, najyaga na mutumiri wanjye mu rugo tukicara tukaganira, nkamubwira nikora gutya reka gutya. Hari abo bitaga bakongore, kongore namugira inama inshuro nyinshi. Uyu mwana twagize Imana Fabrice Martin, ni umwana twajyaga najyaga mpamagara tukaganira nyiri muri APR, nkamubwira ni ufite impano ariko reka iki reka iki uzagera kure. Onesme na abantu bose twicaraga tukaganira, ariko aho ngendeye byabaye ibibazo ku buryo kugeza n'uyu munsi hari abuhamagara ukabona nta kwitayeho bitewe n'uko wenda aziko yamaze kugera yajya. Biragoye cyane, birasaba ababana nabo kwitekerezaho niba APR bahaye amahirwe nawe nabo bayakoreshe, ntibumve yuko umushahara w'ibihumbi 600,700 bihagije. Ejo cyangwa ejo bundi APR ishobora kukwirukana, ejo cyangwa ejo bundi ishobora kuvunika, impano yawe ntakikumariye. Bagerageze bitekerezeho noneho bazamura urwego rwabo, naho impano ikigari cyangwa se mu Rwanda turazifite. Ese inama nuko abantu batumva ese inama ikaze. Hanyuma migi kubijyanye na shampiyona Tanzania, ibyo byose uhera muri APR warutubwiye n'izo nama nazo wenda ubona zigeraho zikagira no ku mupira wose muri rusange, rwari u Rwanda ruri hejuru urarwibuka abakinnyi uvuze mukina na APR ya Tanzania bakava bati ya kipe yaje igatikura bitanu APR na Rayo zijya muri Sekafa hanze zigahura kuri final, ariko nkubi imyaka irenga 10 irashize nta n'ikipe y'u Rwanda igera kuri final. Tanzania reba higeze ubona biri gupfira hehe, kubera iki iyo Tanzania bagiye bakatera imbere bagatumbagira twebwe noneho tukamera nk'imodoka yacitse kuko abakinnyi bo muri Tanzania bajyaga baza guhahira hano mu Rwanda. Nibyo koko urebye mu myaka yashize no ku rutonde ngaruka kwezi rw'amakipe nasionali wasangaga turi hejuru ya Tanzania, ariko ubu ndakeka yaramaze kutujya hejuru. Biterwa nanone n'iki na quality cyangwa se nuze y'umupira. Tanzania na abantu bafashe decision bashyiramo amafaranga mu mupira, bafite aba sponsor benshi, kandi nta mu sponsor waza gushora ibintu bye cyangwa se amafaranga ye mu bintu abona bitahagaze neza. Niyo mpamvu navuga ko Tanzania bashyize amafaranga menshi mu mupira, nkuko natangiye mbibabwira nta kipe nimwe ikini kiciro cya mbere muri Tanzania wakumva umukinnyi yishyuza umushahara tigewe maze amezi abiri ntahembwa, icyo cyarakemutse. Mu gihe Kigali hari amakipe uba wumva kanaka akomeje, ibyo nibyo nibyiyisezo ariko by'umushahara byatangiye sezo ishize, ngira ngo sezo ishize amakipe yose yarishyuzaga abakinnyi ugasanga barimo barishyuza amafaranga, ariko n'ubundi Tanzania yajyanaga ne n'ubundi turi hejuru yagiye izamuka tuyibona, ariko byatewe n'amafaranga bagiye bashyiramo ibintu byose buriya ni amafaranga. Simba yafashe decision ishyiramo amafaranga irangije izana abakinnyi bari ku rwego rwiza, buriya ntago ikipe ishobora gutera imbere idafite abakinnyi beza. Yaragiye izana abo bita ba Chama, izana abo bita ba Mixon, izana abakinnyi beza bakomeye bari ku rwego rwiza, barayifasha barayizamura rwose. Wasangaga mu bitego niba Simba imaze sezitsinze ibitego wenda 50, abo bantu bafite uruhare mu bitego 30, ari abakinnyi nka batatu abo bita ba Mugaru, Chris Mugaru, ugasanga na abanyamahanga bakora ikinyuranyo, noneho nababandi bakabigiraho. Ariko umupira wo muri Tanzania wateye intambwe cyane cyangwa se waratumbagiye cyane, urebye uburyo nibyo bakora na abantu basigaye bashyira ingufu mu kuzamura abana. Nk'ubu ngubu akakanya tuvugana ngira ngo under 17 buri kipe ifite abana batarengeje imyaka 18 nabo bafite irushanwa ryabo. Zirakinwa cyane kuko ejo nibwo bakinnye umwanya wa gatatu, iyo bita niba nibeshye Coast yatanga yakinnye na azamu umwanya wa gatatu azamitsinda 1-0 finali, ngira ngo n'uyu munsi niba nibeshye ni abana bahora bakina amarushanwa akomeye, ugasanga umwana azamira byerekana nabyo irabyerekana n'imatche zose zica live n'ujya burya nabyo biramotiva cyane rwose. Ugasanga ikipe zikuyemo abana 3-4 noneho bazamuka, ugasanga n'abana nabo bashaka gukora ngo bagire muri izo za Simba. Usanga urwego rw'umupira wa Tanzania rwateye imbere bitewe wenda n'imiyoborere cyangwa se na management abantu barimo kubishyira mu bitandukanye no mu Rwanda tukishakisha nta baterankunga, nta makipe y'abana dufite, biragoranye cyane kuba
umupira wo mu Rwanda wa hitufatu wa Tanzania ukurikije ibyo byose Tanzania imaze kugeraho. Tanzania ubu ku rutonde rwa FIFA ni 131, ubundi inshuro nyinshi yabaga iri nyuma yacu, ariko ubu ngubu turaba 136. Turi kuganira na Mugiraneza Jean Baptiste Migi yakinaga KMC yarangije amasezerano avugwa mu mayikipe menshi. Ni programu fana, reka tugaruke mu kanya gato ya turebe no mu butumwa bwanyu, ndetse twakire n'abantu bake kuri telefone tugana no ku musozo. Hari byinshi bivugwa hano muri championnat yo mu Rwanda yisezeho byararenze bya match fixing, ndetse baza no guhagarika ama company ya betting. Tanzania bimeze bite experience ya dusangiza? Ese ubundi akina we hano mu Rwanda byari bimeze bite? Ibyo byose turaje tubigarukeho, ndetse n'ibibazo namwe mufite. Ni sayine.
Alpha Cables ikorwa n'uruganda rwa Alpha Cables ruherereye mu cyanya cy'inganda Imasoro. Alpha Cables n'uruganda kabarewe mu gukora insinga z'amashanyarazi nziza z'ubwoko bwose zikozwe muri copper na aluminium kandi zujuje amabwiriza mpuzamahanga y'uziranenge y'umubyimba wa milimetero kare 300 ku nsinga zose wakwifuza. Alpha Cables ni rwo ruganda rwonyine rukora insinga z'amashanyarazi mu Rwanda rwabiherewe uburenganzira n'ikigo gitsura ubuziranenge RSB. Ibikoresho by'uru ruganda rero wabibona ahari hose ku magurura acuruza ibikoresho by'amashanyarazi. Keneye kandi ibindi bisobanuro hamagara kuri 079 90 2021 cyangwa se amagare 079 30 33 66 66 nibabifuza kuganira nabo muri Alpha Cables. Reka kandi mabwire amavuta meza cyane ya Eden Jelly. Aya ni amavuta akoreshwa n'abantu bose yaba abana ndetse n'abantu bakuru. Eden Jelly iri mu ngeri zitandukanye. Hari Eden Jelly ya pinki na amavuta meza cyane asigwa abana. Umwana wa yasizwe agira umutuzo kubera ko atuma umubiri we uhumeka neza agasinzira neza. Hari Eden Jelly ya coco butter. Eden Jelly coco butter na amavuta rero meza ku rubyiruko, ahumura neza, aroroshye, ananura imitsi, ntatera ibyuya. Aya mavuta wayisize si ngombwa kwitera parufe bitewe n'uburyo ahumura. Ari kandi Eden Jelly Pure, aya ni amavuta meza y'abagabo. Akarusho kuri aya mavuta nuko avura amavunane ndetse akananura imitsi. Eden Jelly Green nayo ni amavuta niya green, Eden Jelly Green. Ari ane nziza cyane ko ahumura neza cyane ya yose. Ni indwara z'uruhu. Ikiza cyayo yarakwegereye, urayasanga mu ma supermarket no muri za butike zitandukanye, ndetse ushaka kurangura wajya ku isoko rya Nyarugenge hariya mu mugi na Nyabugogo ku mashyira hamwe. Bafite na nimero 0788 35 36 33. Iyi ni na nimero wasanga ku icupa ririmo aya mavuta. Reka tubwire abantu ko Diva Saloon nayo iri hafi yanyu abashaka gukora makeup, kuko abangaba ni inzobere mu gukora makeup cyangwa se mwebwe mushaka ko babakorera inzara. Bafite na verine nziza cyane zigezweho za gel, boza kandi ibirenge neza. Hanyuma Diva Makeup Saloon barahari baragufasha cyane. Abonye banahugura n'abantu bashaka kwiyongerera ubumenyi. Urabasanga rero Nyarutarama kuri KK 114 muri Desire Resort Hotel yahoze ari Desire Rouge Desire Hotel. Hari kandi Inyamirambo mu Biryogo kwa Mayaka kuri Kigali View Hotel urahabasanga. Diva Saloon City shirika imbere ya Camellia naho urabonayo. Hari na Diva Makeup Saloon mu nyubako iri imbere ya RDB ku Gishushu. Hanyuma ushaka ibindi bisobanuro hamagara kuri 0781 0159 0059 kugira ngo byose bisobanuke, cyangwa 0781 3 14 10 09 niba wifuza kumenya ibyo Diva Saloon bagufitiye. Turi kumwe na Migi. Migi, ikintu bita betting, hari uku betting hari no gufixinga, aho fixing ishobora kuzamukira kuri betting. Mu Rwanda bahagaritse ku bettinga ku makampani ya hano mu Rwanda bettinga ku mikino yo mu Rwanda. Icyo kintu waracyumvise, hanyuma bakavuga ko byatumaga habaho kugurisha amamace ndetse n'ubundi bujura bwa fixing. Warabyumvise, ese koko nibyo? Ubundi sukina ibyo bintu byo warabyumvaga ukiri mu Rwanda? Nibyo koko narabyumvishe, maze iminsi mbyumva cyane cyane muri championa yo mu Rwanda. Mu byukuri ahantu hose barabettinga, no muri Tanzania iyo betting irahari. Mu Rwanda rero byafashe intera yindi, aho usigaye ujya kumva ikipe ngo yagurishije umukino bimeze gutya na gutya. Narabyumvishe, ariko ni n'ibintu bigabanya uburyohe bwa championa cyangwa se bigabanya karite y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Nagize amahirwe kuko igihe nakinaga mu Rwanda ngengira ngo niba ntibeshye sinzi za betting izo betting zari zitaraza, ntazari zihari rwose. Ariko nkuko natangiye mbivuga, no muri Tanzania betting irahari, ariko Tanzania usanga bigoranye kuba cyane ikipe za yanga buri yazo ntizi kora utwo du technique. Biragoranye cyane kubera yuko nkuko nabikubwiye championa ya Tanzania buri kipe bitewe n'umwanya isoje wo championa niko igenda igira amafaranga menshi. Nk'ubu iya mbere itwara miliyoni 500, izo ni iz'umutera nkunga wa nizazamu gusa. Iya kabiri igatwara 400, iya gatatu 300, iya kane 200, bigera no ku ikipe ya nyuma ya yindi izamanuka mu cyiciro cya kabiri. Niba kuko dufite amakipe 16, iya 16 nayo ibona miliyoni 20. Sasa bisaba ko buri kipe ikora kugira ngo ize mu myanya myiza kugira ngo ibone amafaranga menshi.
biragoranye rero kuba warekera mugenzi wawe uziko narangiza imbere yawe azatwara amafaranga menshi kukurusha. Ikindi Tanzania buri hamanuka ikipe nye ni amakipe ane ya nyuma ahita abirahita manuka direct noneho andi abiri ya abanziriza ya nyuma agakina playoff. Noneho birumvikana yuko mu makipe 16 hamanuka amakipe ane champion ibikomeye cyane. Nkubisezo byarinze bigera ku mukino wa nyuma utaramenya ikipe izamanuka ni iyi. Amakipe yose usanga akurikiranye ku manota, imwe irusha indi amanota rimwe, indi irusha abiri, andi zinganya, amakipe nk'umunani yose. Noneho ugasanga biragoranye kuba ikipe yazanamo ibintu byo guharirana n'iki. Ariko betting zirahari, ziranakorwa, gusa biragoye kuba wamenya niba izo kipe nkuru nka za Yanga, Simba, za muzi bettinga, bitewe n'uko ni ikipe ziba zifite ubushobozi buri hejuru cyane. Naho mu Rwanda aho ubona byarafashe indi ntera, hamwe ujya kumva umukinnyi arimo kuvuga ati ngiye nashyiriye ikipe runaka kandi nawe ari muri ayo makipe arimo gukina champion, urumva yuko ni ibintu bibi kandi byangiza. Ese ukina ntibyavugwagamo? Oya, ntaje niba wibuka neza havugwagamo ruswa y'ibundi. Ahubwo havugwagamo ibintu bya ruswa n'icyo ariko nta betting yari irimo rwose. Niba ubyibuka neza ubitekerezeho ubyibuke, nta bintu bya betting byari birimo. Ariko ejo bundi muri Tanzania namwe hari ibyo nabona bivugwa ko rimwe mwatabaye Masudi. Ubwo mwari mufite match ya nyuma ni wowe Migi na Tsiri Hitimana b'abanyarwanda muri KMC, nta kibazo mufite mwebwe mwamaze kwizera kuguma mu cyambere, Masudi nayitsindwa muri Dodoma arahita manuka. Nibyo koko muremera mumufata akaboko? Nibyo koko, ni nako byavuzwe n'abanyamakuru muri Tanzania barabyanditse cyane bavuga yuko KMC ari ifite urufunguzo rwa Dodoma rwo kuba yamanuka. Ariko navuga yuko ntago twigeze tugirana ibiganiro na Dodoma cyangwa se oya. Ni match ya nyuma ya shampiyona yari gufata decision babamanuka cyangwa se bakina playoff, ariko twagiye ku kibuga cyabo dusanga batwiteguye badutsinda igitego kimwe ni umukino. Ariko navuga yuko nta bintu byo guharirana byari birimo kubera ko wenda Tsiri cyangwa se Masudi ari abavandimwe. Oya, ni umukino baradutsinze, umukino banza byari bari babatsinze. Oh, umukino banza twabatsinze 2-0 Dar es Salaam. Noneho nabo wo kwishyura badutsinda kimwe. Ariko nkuko muri Tanzania ni nk'umuco, abakinnyi bose iyo bumvishe asigaye match imwe ya nyuma nayo ariyo kujya mu ntara kubera ingendo ziba zirimo n'uburyo wenda ikipe igendamo, kugenda muri kwasteri mugenda iminsi ibiri. Abenshi iyo bumva ko champion ibura match imwe ngo irangire barasiba. Twagiye tubura abakinnyi bageze nko kuri 5 cyangwa 6 bose, bamwe baramaze kwiyumvikanira n'amakipe yandi, abandi bavuye babeshya ko barwaye. Nta ndege se zibamo zitabaza ngo zibajyane? Indege zirakora ni nazo bakoresha cyane, ariko zibona umugabo zigasiba undi. Ni ukuvuga ngo amakipe akoresha indege ni Azamu, ni Simba, ni Yanga, izindi zose ni basi. Kandi nazo za basi nyine ziri ni kwasteri, ntabwo ari za basi nini. Kandi imihanda nayo imihanda mibi kandi ni kure cyane. Hari nk'igihe tuva Dar es Salaam tukajya gukina aho bita Musoma, ni ku mupaka wa Dar es Salaam na Kenya, mukagenda iminsi 3 bugacya bukira bugacya bukira iminsi 3 ukagerayo ugakina match, wamara gukina match ikirangira nta gukaraba ukongera kurira imodoka mukongera mugakora indi iminsi 3 musubira Dar es Salaam. Urumva yuko byanaviriyemo umutoza wo koko kudemisiyona ubwe ku giti cye muri Namungo. Ngo na Ruremesha yaratubwiye ati reka babampa offer, ariko nakwibuka ko bazagenda iminsi 3 zikanzonga. Hanyuma Migi ukurikiye, hari ari nyakwigendera ari yatoje muri Tanzania wo koko twari tumufitemo nyine ra demisiyona nkuko wabivuze, Itimana Tsiera bayo namwe mukinayo, niki Tanzania bumva ku banyarwanda wenda ndavuga mu mupira maguru haba gutoza ndetse no gukina, ubona bakomeje kugira inyota yo kuba baza gushakiramo abatoza, dore ko muri Tanzania ntekeza ko abayo n'abatoza bafite lisansi abakeya kandi nyamara tubafite badafite n'imirimo bamwe. Muri Tanzania bemera yuko muri aka karere abatoza b'abarundi n'abanyarwanda ari abatoza bazi gutoza cyane, kandi bakemera yuko ari abatoza batarya ruswa, kubera ko muri Tanzania umutoza w'umwenegihugu niko babivuga rwose, ni ibintu bigaragara batajya banayishira, barakubwira bati
iyo tuzanye umutoza cyane cyane nko muri KMC barakubwira ati iyo tuzanye umutoza w'umwenegihugu w'umutanzania araza akazana amaranga mutima cyangwa se akajya yakabakinya amafaranga kugira ngo abakinishe umva rori hose urumva nini ni ibintu badashyira imbere cyane kwera yuko nka nka nk'iyi sezo twagize ikibazo cy'umutoza cyangwa ni tunamuzana zajya ahamanota zasimbana za yango ko ishaka usanga no mu nteko ishinga amategeko harimo umudepute agahaguruka mu nteko akavuga ati ngendi yanga amaraso yose undi akakubwira ati ngendi simba ugasanga ni ibintu bibaho bo ntago bahisha ubufana n'umutoza araza akakubwira ati ngiye ni nkina na yanga rwose nidutsindwa nimuzandenganye urumva rero bababona nkaho batari professional cyangwa se batari abanyamwuga bikaba byatuma bafata umutoza wo mu Rwanda cyangwa se uw'i Burundi mu gihe baba batabonye umuzungu reka twakira abantu bake kuri telefone bashaka kugira icyo babwira Migi cyangwa se kumubaza n'ubutumwa bwo abantu bagiye batwohereza cyane cyane kuri YouTube channel twagiye tubunyuramo ibyo bifuzaga kugarukaho hanyuma Migi ibivuga ko nabonye ari bibi ibyinshi nicyo kintu champion biryoshye kibuga cyuzuye ariko ukabona ibivuga ni bibi pe cyane hano nicyo kintu mu Rwanda buriya nicyo kintu muri football turusha Tanzania nabo barakubwira bati Kigali nta kibuga na kimwe kibi gihari stade mabati urayizi mabatini yo mabatini ya Ruvu shooting urayizi bari baranayifungiye ikibazo mbona abatanzania bakunda umupira cyane niyo mpamvu uzabona ibibuga ni bibi usanga nk'ikipe igiye kujya gukina Dodoma hari abafana benshi stade iruzura ariko ikibuga ni kibi ugasanga rero ntago bita gukora kubibuga ni iki kubera ko abafana barabyishimira uburyo bw'umupira bo barabubona ariko mu byukuri ntago ni ibintu bibasubiza inyuma uyu mwaka rero bafashe decision ubu hari ibibuga bitanu bagiye gushyiramo itapi bagiye gushyiramo synthetique nabonye bashaka na VAR VAR yo yatangiye gukora nkuko natangiye mbabwira ugiye kuri YouTube urabibona matches under 17 zirimo gukinwa demi finali VAR yatangiye gukora barimo kuyikoresha Jamhuri se yo imeze ite ya Dodoma Jamhuri ya Dodoma ni ikibuga cyiza gifite amanuze aho bicara heza amavestiaire ni heza ariko hagati mu kibuga ni kibi kuko nacyo bari baragifungiye usanga nta bwatsi ni igisoro niko nakita wajya aho bita mbese ibibuga 90% bya Tanzania ni bibi usanga hari abakinnyi baza ari beza noneho umupira ukabananira bitewe nuko ibyo yego yego yeye ah ni gisore kageyo yeye mumbwirire rumena mapotosereye yabishaka hanyuma mbi mu ndebere generation y'abakinnyi bakinana ndetse n'abagisa muri APR cyabareye cyangwa ah yihutaga yarafite mama cyare ko yavuze ati mugiye mumbwira abo bakinanye niba ngo bari hehe bana ngo tunamurebere rumena mavuye ngo ririmo gushaka bagikina haryo ubwo ni Haruna na bande Migi baracyarimo harimo Haruna harimo Bakame bandera ntago ari benshi ariko baracyarimo aho mwakinnye muri la Jeunesse se bo baragiye barabiretse abo twakinanye muri la Jeunesse ndakeka nta numwe kirimo abenshi bagiye burayi rwaka mwarakinanye yes rwaka twarakinanye ari na kapiteni wanje muri Kade twakinanye muri Kade dukinana muri Junior none nge bahita banzamura muri deuxième division we asigara muri Junior okay hello yes waramutse yego tumeze neza wowe waramutse gute ati turaho ndagira ngo mumbaze nigiye witwa nde ndagira ngo mumbaze nigiye wowe ninde kugira ngo amenye umubaza sengu muremye tonete ego uramubaza iki ndagira ngo mumumbarize adikina muri APR halo turakumva turakumva adikina muri APR ya nawe bakinnya kinanye nabo byibura ubu uyu munsi nko kumwanya kinagaho ukina muri APR byibura wafitinga nkuko nawe yarafitinga okay abo bakinanye umukinnyi uyu munsi uri gukina ku mwanya ni cyo kinagaho ubura ufite inzu nuko yaba afite inzu cyangwa umukinnyi dufite mu Rwanda wakira mu mwanya nk'uwo yarajya kinagaho muri APR okay
umukinyi ubona ubona ukabona arafitinga muri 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 squad ya APR cyangwa muri system ya APR kumwanya wawe kumwanya wawe uko wakinaga wakinaga ubwo ndya mu biki gihe nyine nta mu bakina muri APR cyangwa muri champion abo bakina champion reka duhere muri APR kugira tubyoroshye duhere muri APR hanyuma turebe no muri champion yose mu byukuri APR ifite abakinnyi benshi bakiri bato bataragira experience batarakina n'imikino myinshi biragoye kuba wavuga ngo uyu nguyu yabizamo neza ariko nkuko natangiye mbivuga bizaterwa na comportement cyangwa se imyitwarire y'umukinnyi abakinnyi APR bafite impano zose nziza cyangwa se impano zikomeye muri iki gihugu iyo APR kubonyemo impano iragutwara ikinisha abakinnyi beza mu muri championnat y'u Rwanda ntago ndamenyera abakinnyi bo muri APR sindanafata umwanya wo kubitaho cyane ariko bafite umusore muremure ukina gatandatu Bonner nawe yes aracyafite mutuntu tw'udukosa dutoya two gutakaza imipira kandi kavamo n'ibitego hari match nakurikiranye ya AS Kigali niba ntibeshye cyangwa Rayon Sports ariko ni ibintu bibaho buhoro buhoro n'umukinnyi mwiza afite igihagararo afite impano afite touche ngira ngo nawe mu minsi iri imbere azavamo umukinnyi mwiza naramuka yiteye kuri discipline okay hanyuma wenda tugana no kumusozo ko kandi flash yes marize migi urinde ukubwi imana Frodoa yego Frodoa tumubaze mubaze abaza migi bakina mu kipe y'igihugu eh hari abanyamahanga bakoresha bise ko hari abanyamahanga babakeneye ubwe n'igihugu kandi Ferguson kaba yabigiramo uruhare cyane stoke kipe y'igihugu ikagira higera nago ahubwo reka twebwe tumubaze gutya wa mugane migi ubona bakenewe wakininye harimo ba mafisango harimo bande bagiye biyongera igihe kiragera bavamo ubona kuko generasiyo zose ubwo twabanye nazo barimo ndetse batanarimo ubona bakenewe ubundi navuga yuko nta muntu utakwishimira kubona umuntu yakwigiraho kuko natwe kugira ngo nubwo abantu bavuga ngo migi wenda ngo igihe kiniki yakinaga neza ariko nange arabona igiyeho harabona asanze mu ikipe y'igihugu noneho nkajya mbigiraho basa n'ari abasinia kandi bafite experience habaye hari abanyarwanda beza babahanze bashobora kuzana challenge mu ikipe y'igihugu byaba byiza bari abana bakabigiraho ariko nanone sinumva ko twajya gufata nk'umukongomani cyangwa se umubrazilien iki ngo tuze tumuhe nationalite ngo azakinira ikipe y'igihugu numva atari byiza kandi ari bo bagufashije nakubwiye Leonidas abona sanzemo hari ibyo nabigiyeho babanyamahanga yes hari ibyo nabigiyeho ubwene gihugu ntago mbizi nge nabasanzemo bakinira ikipe y'igihugu abo ba Saida Bedi kandi ara abanyarwanda sinzi niba barahawe ubwene gihugu baragize gute nange niyo bavuga ngo habaye hari abanyarwanda bakina hanze cyangwa se bafite amamoko amamoko mu Rwanda baba hanze bavukiye hanze ariko bafite nk'ababyeyi b'abanyarwanda niki bafite icyo abandi bana babigiraho babazana kuko hari ikintu kinini babigiraho kancya bakamo karima macenga nkaya haruna rwose namuhajiri karimo amacenga hanyuma iyi championa warayibonye yo mu Rwanda championa yo mu Rwanda iri gutera imbere cyangwa iri gusubira inyuma warayikurikiranye hanyuma urebye n'uburyo amayikipe arimo yiyubaka muri Amerika ati byo byose ku mumena bamwe baguzgura babona abandi usanzwe ubazi ubona n'ubundi sezita hari yihe wahamahirwe navuga yuko championa yo mu Rwanda nagize amahirwe yo kuyikurikirana imikino imwe n'imwe ariko ukurikije karite y'umupira ntagira aba nziza cyane kuko ukurikije nko mu myaka yashize cyangwa mu bihe byashize ugakurikiza n'ubu ngubu harangwamo nyine ibyo bintu bya betting n'iki usanga hari buri kipe cyangwa se hari ikipe iza gukina yizeye ko iri bubone intsinzi ikazizi ko amanota 3 iri buyabone byoroshye niba ugiye guhura nka gicumbi uzi ko gicumbi ari insina ngufi uza wizeye ko amanota 3 iri buyabone bitandukanye n'imikino yagiye ishira mu myaka yashize aho wajyaga guhura na gicumbi
Gicumbi rwose ikagukuraho amanota atatu cyangwa ikagukuraho rimwe ndabyibuka ari match twigeze kujya gukina Kirehe turi kwirukangana inyuma y'igikombe na Rayon Sports Kirehe dutesha amanota ari match Espoir yadutsinze bigoranye ku buryo wa kuba wabibona muri iseso navuga yuko champion mu Rwanda ntago irongera kubona bwa buryohe ariko nanize za kibuye za Etincelles mwajyagayo mu kagwayo eh byabaga bikomeye cyane ariko ubu ngubu urabona ikipe irabona amanota ku buryo bworoshye wacha nahantu kumva babati bari abari babyumvikanye n'iki uretse ko nanu bafite igihamya ntago bituma champion mu Rwanda itera imbere kubyerekeranye nuko ama ekipe ari kwiyubaka nibyo koko ama ekipe arimo kwiyubaka amakipe aragenda yiyubaka mu buryo bukomeye ngenda mbona transfer nyinshi ama ekipe arimo kugura abakinnyi ndakeka sezitaha champion mu Rwanda ishobora kuzaba nziza kuruta yayibanjirije bitewe n'ama qualities cyangwa se inuze abakinnyi barimo kugenda baza mu makipe na nkaba mbona ekipe ya AS Kigali umwaka utaha kubera umutoza Kasa izatanga akazi gakomeye cyane Kiyovu nayo iraho hafi APR na Rayon Sports nayo nabonye irimo kwiyubaka nkaba kuri nuze yanjye nkaba mbona hagati ya APR Kiyovu AS Kigali na Rayon Sports imwe ari izatwara igikombe izitegura kurushindi nizatwara igikombe uko zose zirimo kwiyubaka. Okay. Nani Hamed nawe ngo mudusuhurize migi ati mumubwire ko kuba mu mafaranga akorera yibuka Kiyovu ari iby'agaciro ati duheruka kwakira baro zihagaze 300,000 yaduhaye nk'impano. Okay. Ati Kiyovu turamwubaha tukanamukunda. Megi ari n'undi mugabo witwa Ramadani wambiye ngo mugusuhurize cyane. Wo muntu ari zape. Ramadani nari zape. Nari nange ndazisuhuje cyane kuko buriya ni ndi umwe mu bamambure cyangwa se mu bari mu ntare za APR sinzi wari wakubaje ndiye fan club sinzi wari wakubaje fan club aba mu ntare za APR maze mi myaka irenga 5 ngira ngo aba mu ntare za APR Nandori Petit Mashami nawe ngo tugusohoze Ndori innocent negiye reka tugushimire cyane kuba witabiriye ubutumire bwacu ibiruhuko byiza hanyuma ubwo tuzategereza eh niba uguma irwanda cyangwa usubira muri Tanzania ariko njye uko nabyumvise Tanzania ugenda usa n'utendu sa mugana harafite amahirwe menshi nihe mu Rwanda cyangwa Tanzania aho narifite amahirwe menshi navuga ko ari muri Tanzania kuko niho nari nsanzwe ndi kandi bifuzaga yuko nagumayo ariko bitewe nuko ako kadeni ideni kandi rimaze igihe mbona ntacyo barikoraho niki manager wanjye yambwiye yuko naza nkaba ndi hafi y'umuryango kuko n'abana bawe bamaze igihe batambona aho kugira ngo nyengenda mvunikira ubusa kambwira ati waguma washaka akazi hafi y'umuryango n'umuryango ukakubona noneho abana nabo bakajya bakora yarangiye kapiteni wa Kiyovu yabonetse nabyumvise megi urakoze cyane kandi amahirwe masa murakoze cyane nawe mwese ndabashimiye okay Jean-Baptiste kabari umukinnyi wakiniye ikipe y'igwa amavuba gakinira Kiyovu Sport ndetse na APR twaganiraga reka dukomeze rero nandi makuru agenda avugwa mu makipe Rayon Sports go tuyinyarukire mu turi kwihuta cyane kuko ni minota iba yaducitse. Nota yadufashe. Rayon Sports yateganyaga imyitozo uyu munsi ariko iki cyumweru ngo mu Nzove bagiye gushyiramo tapi batangire kugikora kubwiye iyo mpamvu rero bari gushaka ikibuga ariko bagiye kwimukira ku Ruyenzi hamwe pepiniere yakoreraga. Bashyizemo tapi. Pepiniere bashyizemo tapi synthetique. Niho Rayon Sports igiye gukorera. Bagiye kwambuka nyabarongo. Bagiye nyabarongo ntuyambukara. Urayambuka. Bashobora gutanya ariko hariya ni hafi. Nyamara ngo wambutse nyabarongo hariye birangira akomeje agenda ibyiza nuko ari mu zuba ubwo ni Rayon Sports igiye gutangira mbere kugira ngo itegure Rayon Sports Day bari gutegura Rayon Sports Day ishobora kuzaba tariki 14 na 16 ikipe izaza hano mu Rwanda haravugwa za Yanga bagakina imikino ibiri kubera ubushuti bwa Yanga na Rayon ndetse n'ubushuti bwa baharingingo na bakaze Yanga ikaba ariyo iza igakina imikino ibiri hano Kigali. Ya kampu yayo. Kampu ya Yanga.
ya ubwo bazabihuza we none se 14 ntibazaba baje bo ntibazaba bagiye gutangira champion ariko ntabwo biremezwa niba ari yanga hari kuvuga ikipe yo muri aka karere kuko rabyibuka n'ubushize president wa Rayon Sport wa Yesu Jean Fidèle nawe yabikomoje aravuga ko hari ikipe bifuza ku kuzazana bagakina cyangwa se nabo bakabaye ariko none ntibyakabaye ari ibintu bigoranye kumva ko ikipe ya Grenoir itumizaho KCCA ikagiba Uganda bagakina umukino wa gicuti ariko ikibazo na Yanga nayo ifite Yanga Day cyangwa se indi yariyo yo nayo bivugwa ko ya proposé Rayon Sport kujyayo ikayifatanja rije kuri nabyuka ko mwaka ushize Yanga yari anabatumiye yari atumiye Rayon Sport nza atumira undi yitabira ubutumire bwe n'undi bahita bakina na Retour eh none se Rayon Sport Day Kigali 14 na 16 Yanga Day aba ari byo ngo rero ngibyo ariko ngo hari na rutahizamu umwakaka ngo bari kuganira ibitangaza mukuru wa ruho byanditse ngo turuka mu munya Senegal muri Mauritania urumva nibyo muri Senegal bya byanditse nibyo mu Rwanda abyo mu Rwanda Senegal se bo baba bize ahubwo ngo Rayon Sport za miliyoni ijana zayo ngo zirakiryamiye kuri konti ntabwo zirageraho ngo zategereje uwo ahubwo ntiziragera nazo ntiziragera mu cyumweru gishize uwa Yesu yagaragaye Nyanza yagiye nyine muri dosiye za ubwo ntibazi ntibamubwiye bati ariko nta mafaranga barazikabukiraho ariko rero ubwo ni nayo mpamvu se bata abo bakinyi bakomeza kubavuga ntibabagure ni ikibazo cy'amafaranga icyo Rayon Sport irimo gukoraho ni bijyanye n'isoko ry'abakinyi b'abanyamahanga kuko bisa nk'aho mu Rwanda byarangiye hanyuma rero ibyo muri aperi rero ku wa mbere ngo nibwo bazatangira imyitozo kuko abatoza babo baracyari mu biruhuko hatagize igihinduka ngo bashobora kuza gusesekara i Kigali mu mpera z'iki cyumweru hanyuma bakazasubukura imyitozo ku wa mbere harimo gukererwa kujya gukererwa se champion ntizajya ngo ni niba za Rayon Sports zigiye gutangira kwitegura nazo vuba aha mu cyumweru gitaha ku wa mbere yazaba ari tariki 25 2025 bakererwa bafite 14 Super Cup irubavu nayo ngo ishobora kugira ubavu ubwo ishobora kugira ubavu ariko ngo pre-season iyo ntayo hari amakuru yari yatangiye kuvuga ko ngo bashobora kuzakora pre-season bakajya hanze ariko baravuga ko igihe n'igitoye bajya hanze se bakazaza ryari hagati ya ryari na ryari akajyana byo ikintu cyo gutekereza kuko uyu n'undi mwaka nabwo ibintu bya pre-season bivuzwe kuri APR babitera utwatsi bwo ku mwaka ushize yihambira ku kwitegurira kandi byavuzwe ko ishobora kujya muri Tanzania oya ibintu nabyo bazabirebe yihambira ku kantu ko kwitegurira mu Rwanda kandi ufite n'ubushobozi bwo kuba yajya hanze rwose ikahitegura indi ni kiyovu nyuma yaho reka nacyo hari ibintu byubaka muri CV yawe uzumva ko no mu mitwe y'aba yagiye mu misi no mu mitwe y'abakinnyi hari ikintu gihenda n'akantu ko gukanga ubukanze n'aba adivisere mu muhabye mu muhabije ikipe icyo tuviziho nuko yakoreye camp muri Turukiya ubwo ikiyovuyo nyuma yaho Juvenal atubwiye ko Patrick Osemza azaza mu mpera z'uko kwezi gusinya amasezerano aho nyahara amakuru avugwa ko ashobora kuguma muri FC Leopard mu Bubiligi mutose akakomeza kudahemberwa muri Leopard yakaba yagumayo ariko se reka tujye no muri Taekwondo irushanwa ryahozaga ibihugu 40 ryasojwe ku munsi wejo abanyuma barimo umunyamabanga uhoraho muri ministeri ya sport bahabuye saa 5 z'ijoro muri BK Arena ni mikino yitabiriwe n'ibihugu 40 ni mu bijyanye no kurwana nibyo byasoje ikipe ya Maroc indirimbo yubahiriza igihugu cya Maroc yaririmbwe base imedari uko uko umudari wazahabu tanzwe niko indirimbo iririmbwa Maroc abantu bavuye muri BK Arena indirimbo bamaze kuyimenya yagiye ifite amanota 1759 hanyuma harimo imidari 8 ya zahabu 3 ya silver 4 ya bronze Misiri ya kabiri 3 ya zahabu 5 ya silver ni 5 ya bronze hanyuma Cote d'Ivoire za ku mwanya wa gatatu imidari 2 ya zahabu 3 ya silver ni 2 ya bronze Tunisia niyo yaje ku mwanya wa kane ifite zahabu 2 Nigeri yabonye zahabu imwe izindi zose nta nimwe yabonye zahabu u Rwanda tuzajya dutsindwa no mu mikino njya rugamba by'inigeri nabwo ariko nabonye bikazerone harimo ibihangange harimo abantu batwaye imikino Olympic harimo ba champion harimo nk'umunya Cote d'Ivoire bakubitiye kuri final harimo abantu amagufa bagiye bayabaza harimo uwo bakubise inguma arasinzira nabonye nta mikino ahubwo u Rwanda ni ruzo kuyakira hari ikintu kimwe nababwiye ambiranse zabicicikanaga hari ikintu kimwe nababwiye ko sport yacu wibeshye ukajyamo bakari kunkocorera u Rwanda rwabonye umudari mu Rwanda rwabonye umudari umwe w'umwanya wa gatatu gusa
Sibwo umwanya wa kandi ntaza habona umwanya wa kabiri. Uwo muntu umwanya wa gatatu umudari wabo yabonye gute bayakubise uwundi wa kabiri. No umukobwa nawe yagiye. Hanyuma ubwo mukurwana mu kwiyerekanaho u Rwanda rwari rwabonye imidari twari twabigarutseho rwari rwagerageje. Imikino isojwe Federasiyo ya Taekwondo hano mu Rwanda Dr. Hakizimana David niwe uyiyoboye barishimira cyese imikino uko bayakire kwakira turakira pe bibari na byiza ariko gutwara imidari ariko gutwara imidari bibari ikibazo nyuma y'imikino rero Hakizimana David ni Dr. ubwo hari na president wa Taekwondo ku rwego rwa Afrika Isakaide ni umunyanigeri akaba na vice president ku rwego rw'isi nawe yari hano mu Rwanda n'abandi bantu bakomeye abambasaderi abakoreya aba Misiri nabo bari bitabiriye iyi Dr. Sibyo Dr. David Hakizimana hari ibintu byinshi twishimiye icya mbere nuko irushanwa ryabaye kandi rikabera mu Rwanda ubundi ritari risanzwe rimenyerewe ko kuba gutegurirwa mu bihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara noneho sinibyo gusa twayizanye mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba by'umwihariko hano iwacu mu Rwanda kuri twebwe ni intambwe ko ishimishije dute federasiyo yacu ya Taekwondo imaze imyaka irenga gatoya 10 gusa ibaye kuba rero mu myaka ingana gutya guhera kuri 0 tukaba tugeze ku rwego rwa duhamagara Afrika yose ikitabira n'intambwe Dr. Hakizimana uyobora Federasiyo ya Taekwondo ariko nanone wa mugani nubwo tubarenganya abantu bamaze imyaka 10 ari federasiyo ugahamagara ibihugu nka bya Misiri na za Maroc ni bwa mbere muri kano karere ka Afurika y'Iburasirazuba bibayeho nabwo no kububa ikintu njya rugamba kera kwa mu gihe cy'umwami ko abantu bacu bakubitaga kumashas muri basketball ikipe ya Orion yazamutse mu kiciro cy'ambere iyo yasezereye intare ku mikino ibiri mu kino wa kabiri nabo babatsinze babasuzuguye rwose manota 70 kuri 43 hanyuma iyi ekipe mu kino wa mbere nabo yari yawutsinze basabwaga rero gutanguranwa ibiri ubwo yitegereje yitwa Kigali Titans na Flame bazakina ku munsi ku wa gatatu mukino wa mbere Kigali Titans yari yawutsinze Flame 48 kuri 81 kuri 48 izazamuka rero turekera umwanya na isi amakuru yo kumugabane n'Uburayi no kumugabane n'Afrika aragarukaho cyane nyuma saa sita mu kiganiro The Evening Drive hanyuma n'ibya esheke twari twababwiye mu bivugwa muri Federasiyo ya Chess tuzabigarukaho ku munsi weje ku buryo burambuye ahasigaye reka ahubwo dusezere dutahe indi programu ufana na hejo n'akarere mbabazo badufashije kuri YouTube channel ubwo rero na hejo reka musigare mu kiganiro The Blitz kuri Flash 5